Ubundi mama gato, reka nkubaze. Uzi igitumye nkukura mu rusengero izi saha? Ni uko njye nashakaga ngo tugende dukemure ikibazo cy'aba bana bacu. Bamereye nabi mu gitondo nimugoroba, baza bambwira ngo duhe imigabane, duhe imigabane. Sinabishyuye segonderi na Rega kuba umwana yarishyuriwe ishuri ntibikwiyeho ko ari umwana, nta nubwo bikwiye ko agomba kubona umugabane. Hari umugabane w'i Kigali ubaho utari amashuri? None se kubona dufite isambu, wabahaye iminani, ukabaha imigabane, kubona bose harimo abarangije n'abatararangije, hanyuma nabo bakagira habo. Hanyuma se Eric utararangiza na Gatoto nibo bantu ngomba guhereza imigabane? Nuko nabitekerezaga, kuko n'ubundi nendaga kugurisha ino hene, nkagurisha n'iriya, nkakomeza nkabirihira amashuri. None se iyi hene izarihira umwana kugeza igihe arangije kwiga? Iriya se iriya. None se ihene ebyiri zirihira umunyeshuri kugeza arangije kwiga? None se ubu mameri wamfashije ukambabarira, sibyo, tukumvikana, aho kugira ngo bajye bantera hejuru buri gitondo, buri nimugoroba? Cyangwa reka nkwereke, reka njye nawe tugende tujye kubareba, urebe urusaku bafite mu rugo. Bateye urusaku, batera rwasera. Kugira ngo nze gukura mu rusengero ni uko nari nzi ko ugomba kubikemura. Fasha rero nka madamu wanjye, tugende turebe uko None uragira ngo twabikemura. ikibazo cyabo tugikemure gute? Nimba turi bubahe umugabane, ubwo ngubwo hari icyo watekereje nk'umubyeyi wabo, kuko njyewe mba mbona barangiye ndengeje gutekereza ahari. Nimba ari amashuri nabarihiye kugira ngo batekereze ko nzabaha n'imigabane, nose ubu igihe nahereye, reba ngo ndi muri pansiyo, sibyo? Ubu pansiyo yanjye igiye no kurangira ejo bundi, hari igihe naba nani. None ejo bundi nunsiga bari kurwana babiryanira. None njyewe ko wumva wowe uteganya gupfa, nuramuka upfuye ugapfa ubansigiye nta mwana n'umwe wigeze uha umunani, iyi ntambara uzayisigamo njyenyine? Nzabishobora? Urashaka kuba intamo njyenyine? Urabona njyewe nawe nazabyitwaramo nk'umubyeyi nte? w'umumama Ugomba bazakumva. gukemura ikibazo we nk'umuntu w'umugabo, ukagikemura ugihari. Nuba utagihari se bizagenda gute? Urumva urashaka kuntaba mu nama. Igihe uzaba utagihari, njye sinzabona uko Kandi uba urimo mbigenza. urarimba muri korari. None erega kuririmba ntibivuze kutavugisha ukuri, by the way. None se kuvugisha ukuri niko kuza naho nshihora nkaho None wakanyetse se ndagushihuye? Bariya Ariko bana kuki mudakunda ukuri? Kuki mudakunda ukuri? Kuki mudakunda ukuri ubundi? Bamere, Kuki reka umuntu nkubwire. avugisha ukuri mukarakara? None reka nkwereke, sibyo? Gatoto ntiyarerewe kwa nyirakuru? None? None nimba yarerewe kwa nyirakuru rero, reka tumusubize kwa nyirakuru. Kwa nyirakuru baramubyaye, kwa nyirakuru baramubyaye. Azamuha umugabane wanjye. Hanyuma se tujya kumubyara twigeze tuvugana ko azajya gufata umugabane Ariko kwa nyirakuru? twabijyaho inama. Gute se? Twabijyaho inama ariko. Ngaho bimbwire rero. Nyine ni nk'uko nahita ngenda kwa nyogokuru, nkahita kwa nyirakuru wiwe, ahita amubwira ati, kuko ari kwa mama wanjye, ndamubwira ati mumpere umugabane wanjye njyewe arega ndashaje. None iwanyu nta munani Ndashaje. baguhaye? Ntabwo barawumpa, ntabwo. Subizi ko ubu twaba tutarariye amafaranga yawo. Nari nzi yuko nyine wanzimije ku mugabane w'iwanyu bawuguhaye ukirira ukiri umusore. Nanze kugira ibyo nkubaza, dore ko abagabo bubu usigaye mubaza umunani akagira ngo ahari niwo waje ukurikiye. Gusa ubundi nawe wambwira ngo umunani, umunani, ntawe uguhaye, ko n'ubundi tuba tubanye neza, nta kibazo, turi mu mahoro. Ntabwo twakabaye mu mahoro, ariko abana ntibarekaga gutera hejuru. Ariko twebwe nk'ababyeyi tugomba guteganiriza abana bacu, ukamenya ko uyu munsi nimba utagihari ugomba gusiga ukemuye ikibazo. None se bariya abana bo mu baturanyi ejo bundi batemanye bapfa iki? Ntabwo bize, ntibarangije, batemanye. Uzi ko wa wundi mukuru aherutse gutema umutoya bapfa imigabane, kubera ko iwabo bapfuye batabaganije imigabane yabo? None tubigenze gute rero? Nyine iyi nama nashakaga, niyo mpamvu ngukuye mu rusengero aka kanya, sibyo? Urumva abandi bari kuririmba, twebwe turi ahangaha, ariko ikintu nshaka tugende twabikemuye njye nawe, apana ibyo kuburana, tugende twabikemuye. Bari abakobwa babiri noneho ubu bafite Dore reka rero Kuntesha. nkwereke. Dore uriya mukobwa mukuru, kubera ko yaraturumbiye, urabona baramwishyuriye, yararangije, aratubera ikirumbo, anabyarira mu rugo, turajya kumuha hahandi ku manga hariya hepfo, hahandi hepfo niho turi bumujyane. Nakenera nabo bagabo bajya baba ariho bamusanga, dore yaranarumbye. Aho kantu niko. Ariko ikintu ndi gutekereza neza ni uko buriya nka Eric niwe twagahawe umugabane, abandi bana bose tukazabaha umugabane nyuma. Nitumara kumuha hariya hepfo, hariya hasigaye turagabanya bariya bana basigaye, hanyuma iriya nzu turayiharira uriya mutoya. Ako kantu sha, ako chéri wanjye rwose, niyo mpamvu ngukunda, tuzahasaza. Oya, ibi bintu bigomba gukemuka, sibyo? Kuzajya mpora ku nkeke mu gitondo nimugoroba, yewe papa Gatoto utanga umugabane, njye ibi bintu ndabirambiwe, ndabirambiwe. Ariko ubundi urambirwa n'ibiki? Oya rwose, reka wumve ukuntu bababana. Ngaho reka ndebe kutababeshyera ubundi, ko iyo ndi hano batavuga. Gato, ngwino hano, ngwino hano, va hano nkubaze, niko. Nakwitabye mubyeyi. Niko. Ndakumva. Bashiki bawe bari hehe? Mushiki wanjye arara muri salo. Hanyuma igitondo mwabyukije munzindura. Genda ubahamagare baze hano, na murumuna wawe, bose ubahamagare baze hano. Kambazane, papa. Sibyo? Wihuta, bihutishe. Aba bana Oya. kurera biragoye, abana bararusha, abana batesha umutwe. Barambangamiye do, Ariko bangiza. reka nze ndebe ko utababeshyera. Nabazanye. Tebuka rwose. Anje, icara hano, icara hano, icara hano. Ubundi rero mbabaze, bana banjye, mumbwire ukuntu musigaye mumbyutsa ibitotsi bitarashira ngo ninjye kubaha imigabane. Hari icyo munshinza? Hanyuma se Anje, sinakwishyuriye primaire, secondaire na kaminuza? Wowe sinakwishyuriye gardienne, primaire, secondaire na kaminuza? Papa, warabinyishyuriye rwose. Hanyuma Eric murumuna wawe yari yarangiza kwiga? Sakira umwana se. Aracyari umwana, ariko aracyakomeza kwiga. Hanyuma se uyu nguyu nyirayukobwa wanjye, ubucura mu bakobwa, urabona koko wadakeneye gukomeza akarangiza na kaminuza nk'iyo mwize nawe? Sibwo akicara hanze ejo bundi ahangaha arangije segonderi. None ko mundamukiriza ku nkeke buri gitondo, buri nimugoroba, ngo nimbahe imigabane, imigabane mushaka niyo? Imigabane dushaka umwana wese erega aba agomba kugira umugabane we. Ndashaka umugabane wanjye, nkamenya ngo mfite umugabane wanjye. Nkamenya ngo mfite umugabane wanjye ababyeyi bamaye, nkicara nzi ko ngufite. Ubundi reka nkubaze. Amashuri nakwishyuriye primaire, secondaire na kaminuza, sibyo? Diplôme wanzaniye urayizi? Ndayizi. Ni iyihe diplôme wanzaniye? Nize nyine rwose, urabona nyine ni uko byagenze nyine, narize nyine ndarangiza. Kuba narabyariye mu rugo ntabwo bivuze ko ibyanjye byagira utama umugabane nk'abandi. Ikintu wankoreye, waragiye wampaye umwuzukuru. Dore uriya mwuzukuru twirirwa dusigana, amena amazi, agira gute, niyo diplôme wanzaniye, sibyo? None ubyuka unzindukira ku nkeke ngo mpeza ngo umugabane. Ese uwo mugabane, igihe nari ndimo ndajya gukora nihiringa kugira ngo ukunde ubeho, nkwishyurire ishuri, umugabane muri gushaka nuwuvuga we na Gatoto? Dore muba mwateje ubwega, dore murumuna wanyu nawe aba ari kureberaho. Eric dore aba yatuje hano, akiri umwana muto, agomba gukomeza kwiga. Nyine papa, ni ukuri natwe rega turi abana bawe. Nubwo biriya byabaye, njye nzi ko neza ko nzagushimisha kandi ukishima. Papa, kuba narabyariye mu rugo ntabwo ari ibintu rwose, ntabwo ari ibintu rwose wanziza. Papa, ni ukuri rwose, mbabara, ndakwinginze rwose. None ubwo ngubwo bivuze ngo ibintu byo kunyaka imigabane turabyihoreye, kuko mama wanjye nabibonye iyo mvuye kumukura mu rusengero. Se ubu ngubu amasengesho yo yageze ku Mana? Ubu mvuye kumukura mu masengesho kugira ngo aze akemure ibibazo byo muri uru rugo, sibyo? Nabikemure. Noneho mu kubikemura Nabikemure rero, rwose, nabikemure. Tutumvikana se murumva bikemuka Oya, gute? nabikemure. Baratubyaye, Oya, baba buretse, kuduha buretse, buretse. umunani. Urumva ikibazo kiri bukemurwe n'amahane yawe? Ntabwo nabyemera, ntabwo bishoboka. Niyo Ntabwo baguha umugabane, bishoboka. bawuhereza umwuzukuru. Oya, ntabwo byanabyemera. Uyu mugabane nanjye nta n'uwakwiriye rwose, kuko Ako se yabyariye wumva uriya iwabo. nawe ra? Wabyariye iwanyu ntawe ukwiriye. Niyo Oya, bawuguha, ko se bundi bite bawuhereza byawe umwuzukuru. wowe? Oya. Oya, Ntabwo ugenze wari ukwiriye gakeya. kubona umugabane. Ndakubwiye ngo genza gake, nkwereye Oya. kubona umugabane. Ariko papa, Uri nanjye ngarutse kuri kunyumva? Nyampinga, umpeza izo miryango ebyiri, umpeza ka karima kari munsi y'inzu, ubundi umugabane gwa Anje muhereza uriya mwuzukuru. Nyumvira uyu nawe ra. None se si ako ikintu icyo gitekerezo kirimo kiraza kandi nkasaga ni nabyo. Umwuzukuru wanjye ndamukunda pe, turamurera, tumuha buri kimwe, tumumenyera buri kimwe. Hanyuma wowe ntiwirirwa ujya kureba umugabo wawe, nimba ari umugabo wawe, nimba ari abagabo bawe. Hari ubwo wirirwa hano? Hari amazi duheruka yawe hano muri uru rugo ngo agiye kuvoma ipfira ku iriba? Nawe aho ngaho Ubwo rero ngubwo rero, uzanye. hagati aho Aho tugiye ngaho tugenda kugenda rwose. tubiganiraho. Dore nyoko nicyo cyatumye muzana abikemura. Ibintu byo kunsakuriza mu gitondo nimugoroba ngo umugabane, umugabane, ntabwo mbishaka, ntabwo mbishaka ibyo bintu. None ni gute? Uri kumva, njye nabahereza umwe muhaye hano, undi muhaye hano, undi muhaye hariya, barangiza ngo oya. Papa, erega nzagukiza, ngiye no kubona akazi. Uzamukiza ugenda wirirwa Ngiye no ubyaragura, kubona wirirwa akazi. ubyaragura, wirirwa ubyaragura. Ako mama, umwana umwe nabyaye koko. Umve nkubwire. Mama, do, umve. Umva nkubwire. Natwe Ngiye kubona twabyirutse akazi turi keza, abakobwa. mama. Wigeze wumva hari umwana nasize iwacu? Mama, ngiye kubona akazi keza, nzabakiza. Oya. Umva, ngewe Wajya ukagakora nzabakiza. ukazakuramo uwo munani. Komere. Se mama, nitugenda ku ya. bya Anje ntabwo turi busoze. Mugerageze mutubwire, muvuge ati tubaha aha ngaha, tuhamenye. Ntaho tubaha. Birangire. Ntaho tubaha. Buriya uzi umwanzuro possible, mama. uzi umwanzuro nafashe. Ngo Uzi umwanzuro nafashe? Urimo urantuka? C'est pas possible. Ibyo ni ibiki uvuze? Yababa we! Kandi Kubyara nabi, mbega musigaye kubyara musuzugura na mama wanyu wabyaye. Ntabwo Musigaye mumusuzugura. None ibyo ni ibyo ari kuvuga. Niko gato. Ibyo ni ibyo ari Ni wowe kuvuga. usigaye unuka. None zavuze ngo iki? Avuze ngo ari none ibyo ngibyo bidashoboka kubiha umugabane. Nibyo avuze. None se ubundi Noneho murimo muramutukira muri bya bindi mwajya kwiga. Mu birimi byanyu sha. Ntabwo dutukanye. Ubwo ngubwo ukuntu tugiye kubikemura, Ange ngiye kumwishyura ishuri arangiza. Eric nawe ngiye kumwishyura mu mbaraga nkeya mfite, izo nshigaje mwakabaye muri kumfasha ubu ngubu, ariko murimo muracyarimo muraburana nk'aho mwamfashije, ngo murebe ko imbaraga nakoresheje namwe mbafasha zifite aho zigenda zigabanyukira. Rero umwanzuro nafashe, ibyo kubaha imigabane n'ibiki, uyu nguyu niwe usigaye na Eric. Ariko Eric Kabucura nk'umwana mutoya niwe mwana mpaye aha hose. Mwana we, ejo bundi turagenda tujye guhinduza ibyangombwa by'ubutaka, niwe mbyanditseho. Eric, ubu ngubu ubutaka ni ubwawe, aba bandi bose bagomba kujya kwishakira amafaranga.